Amazina yanjye bayita Igisubizo Frank. Byahita Kijuranye Serge, tukaba tugiye kubaganiriza ku ibitatse Doctrina Fortis Academy. Njyewe nk'uko yababwiye nitwa Frank, ngiye kubabwira ibyiza bya Doctrina. Kamanze mbabwira aho iherereye. Iherereye muri Gasabo, hari Indera. Wayisanga wambwira, wahamagara kuri iyi nimero tuba twashyize kuri channel, tukakubwira nimero z'abayobozi baho ukawumva. Reka tukubwire ibyiza bwawe rero. Ibyiza byayo ni ahantu bigisha neza kandi baguha ubumenyi bwiza, bigisha byose nyine, ibintu byose, haba football, haba basket, talent zose zirahaba. Rero ngwino twiyunge. Reka mbere na mugenzi wanjye abibabwire. Nuko nababwiye nitwa Serge. Doctrina rero aba batica bigisha neza indimi, Icyongereza, Igifaransa. Rero abatica rwose baba bafite discipline, bigisha neza kandi ugafata. Rero haba n'imikino, basket, volleyball n'indi myinshi kabisa. Noneho muri football nyine dufite n'umukoca mwiza mwiza kabisa, yatozanya discipline, ikinyabupfura, kandi aratoza kabisa ugafata. Twongere tugaruke kuri Frank. Njyewe nk'uko nababwiye nitwa Frank. Reka nongere mbabwire ibyiza bya Doctrina. Nk'uko mugenzi wanjye yabibabwiye, bigisha neza, bafite abarimu bagira discipline, batwigisha discipline. Ko mureba aha ngaha rero, reka mbereke n'amajezi ya Fortis Academy ko mwabibonye. Aya njyewe nyina football, anaya basket, akaba n'aya volleyball, byose buri wese aba afite amajezi. Ko mubibona hano ari 21 Gisubizo Frank, hano ngaha mukabona 11 Kijureme Serge. Njyewe nyina no kuri defense ngwe ntabwo hacika bolo yangu. Reba n'ikabutura yawo, ni ikabutura nziza ko mubibona. Rero nk'uko yababwiye, Doctrina nziza, ngwino twiyungeho. Hari umukoca bita Gervais, ni umukoca mwiza, agutoza, agutoza na discipline, agutoza no ku kibaho, kandi ibyo ngibyo ni bakeya hano ngaha babivuga. Rero reka mbaye na mugenzi wanjye yongere abibwire, akomeza ababwira ibyiza bya Doctrina, akenshi twumva no kubyita CDV. Murakoze. Rero nuko mugenzi wanjye yameje kubivuga, bayita Doctrina Fortis Academy, bagira talent nyinshi kabisa. Ushaka nawe wakaza natwe twiyungana. Murakoze. Kanongere mbabwire, hari n'abayobozi beza. Umuyobozi wa mbere twishimira ni reperezanta wacu w'ikigo, turamwishimira, adukorera icyo dushatse. Undi akamwita Atandate, nawe turamukunda, ni umubyeyi wacu ku kigo, na diregiteri nabo turabakunda, n'abatica bacu aho muri mukande sub, turabakunda. Abantu badukurikiranye murakoze. Shalom, shalom. Shalom.